No kubisobanura, kuva muri Brighton birumvikana mu gihe waba uyivuyemo ukajya muri Bayern mu buryo yabisobanuye, ariko harimo doute ikomeye. Wenda iyo uvuga ngo avuye muri Brighton, basagiye muri Paris Saint Germain iyi, icyo gihe yari kuba ari upgrade, yari kuba azamuye urwego, ekipa ikina finale ya Champions League, kimwe cya kabiri, ifite abakinnyi, ifite capacité yo kumugurira abakinnyi beza bashoboka bari bo bose ku isi. Imaze n'igihe aho hantu erega ihari. Ariko urebye, n'iyo yaba ari projet nshya Marseille yaba igiye gutangira muri uno mwaka, cya kintu Fuadi yari akomojeho, nabwo yaba yihuse. Ariko Ahubwo ikirimo ni imbaraga z'amafaranga. Reka tubishyire muri ubu buryo bworoshye kugira ngo twumve kino kibazo cy'aba bantu. Si n'ikibazo, ni igisubizo bwabo bishakiye. Uyu ni umugabo De Zerbi, kuva mu mwaka wa 2014 kugeza 2024, ni imyaka 10, amaze gutoza amakipe umunani. Urumva icyitwa stabilité cyangwa gutuza ngo akore ibintu bye, kugeza aho ahantu ashobora kuba yadukomviye kari mu ikipe ntoya nyine, ibyo Deus yavugaga duti ishire, icyo ngicyo ntaragishobora. Stabilité kuri we ni ikintu kidashoboka mu buzima bwe, kandi akenshi agenda atirukanwe. Iyi ekipe agiyemo ya Marseille, kuva mu mwaka wa 2014, mu myaka 10 yo imaze gutozwa n'abatoza 14. Byo ku batoza bafite benshi. Uri kumva abantu bagiye gukorana abo ari bo? Ubwo ndumva bihuye noneho. Ni ekipe ya Olympique Marseille. Ni kwa kundi ukuboko kw'ibumoso gufasha ukw'iburyo guterura. Uwo bita Jose Anigo, mu mwaka wa 2014 yaratandukanye nayo, ayimazemo umwaka umwe n'ubundi, ageze muri 2013 na 14, umwaka itagenda, kugeza kuri uyu nguyu Jean Louis Gasol Caretaker. Abatoza 14 maze kubakorana nabo mu myaka 10. Umva bya rwa rugero Ford ya Dogo uraza kugira wumva ahantu bihurira. Uyu ni umutoza nta muntu utakwemeranya yuko stabilité ku kintu ku batoza, cyane cyane n'abakinnyi, burya bari igihe biborohera gukora carrière zikomeye. Stabilité muri carrière y'umupira w'amaguru ni Ariko ikintu gikomeye cyane. Mbona ari n'umuco w'Abataliyani benshi bajya batinda ahantu. Nabo buriya urebe iyo tuba kuvuga nk'abatoza beza, ubundi Carlo Ancelotti nk'ibintu akoze muri aya makipe, ubundi n'ubundi ni umutoza mwiza. Abatoza b'Abataliyani bakunda Ariko- ama projets meza, ntabwo bakunda ahantu hari ibihuhereka. Iyo hamaze iminsi akabona ibintu murimo gukora bihabanye, kuko Abataliyani ni abantu bagira amahame. Ni abantu bagira amahame. Iyo rero utangiye gusa naho udigadiga mu byo mwumvikanye, niko bateye, ahita mwitaba Kuko akigendera. Nakurikiranye inkuru ya Ni imwe mu mpamvu ituma Gasperini ari hariya kwa Atalanta, ubwo ugiye ku mwaka wa cyenda, wa munani I mean, ni uko abantu bo muri Atalanta barakubwira ngo ntacyo twari cyo tutara mbere ya Gasperini. Tutaramubona ya Gasperini. N'ibi turimo tugeraho ni ibitekerezo bya Gasperini. Ya Gasperini. Ku bwacu ntituragira printing y'ibitekerezo byacu. Turi mu bitekerezo bya Gasperini, turanifuza ko ari nawe udusigira icyo tuzakomerezaho nyuma ye. Icyo nashobora kuvuga kuri Iyo uyu rero mugabo. Antonio Conte muri Juventus, Antonio Conte ageze muri Juventus abana b'imyaka 4, uwa gatanu batangira guhindura ibyo bumvikanye, bagati ndayiretse, ajya mu ikipe y'igihugu. Ahita yigendera. Icyo nashobora kuvuga kuri uyu mugabo rero ni iki ngiki, Nasiri, tutazi no kuza kujya muri icyo kintu cyo kuvuga ngo uyu mugabo wenda byari projet, byari iki. Hari no kuri mu buzima bwe nyine kuvuga ngo ufite stabilité ahantu ndahagomba nkore maturize, nkore ibigo ahangaha, biba bitakunda. Icyo byose yagarukaga, iyo aza kujya mu ikipe tubona ko muri iyi minsi current situation yayo imeze neza, nta kibazo na gito ifite mu bigendanye na n'iyo projet, kuko uyu nguyu si umutoza ukora ama projets, kuko muri iyo myaka 10 se kuva yatangira gutoza, nta n'atoza imyaka 3, nta projet y'umwaka umwe ibaho. Urumva byose umuntu yabirebaho, nagende ajye muri ekipe ya Marseille arebe ko ari icyo yakora. Ari umutoza mubi, ariko Ntabwo ari Marseille ifite ikibazo gikomeye kirenze ba De Zerbi. Niyo mpamvu navuze ngo uwo ari wese uzaza ntawe udasanga, uko hari n'abandi beje baze barenze ba Byibuze De Zerbi. uyu mwaka utaye Olympique abasunika. de Marseille ifite ikibazo cy'ubuzima ubwayo. Iyo yifitiye, Nasiri, uzi icyo Gahunda rega ni uko tudashaka kubyemera, ni gahunda nzovuyemo mena. Ni gahunda nzovuyemo mena. Ubundi Ngo hari umukinnyi w'abafana, hari uwa hari umukinnyi wa komite wa sosiyete iguze. Ariko ngo hari n'ukuntu ngo ubufana ngo twebwe ngo twavuze cyane, ngo abafana bacu ngo nta gikorwa nk'umufana. Bagira Dimitri Payet hakaza Dimitri Payet akavuga ati: "Jyewe ni njye boss ahangaha ndi." Bagira n'uruhande rw'abafana rutajya Jyewe ndi rwinshi. Kevin. Bagira igice. Ndacitswe. Ibyo ni ibintu bibaho cyane muri aya makipe yacu. Ikintu gihariye Izi kipe zimeze ziyoborwa gutya, ziyobowe gutya, za nka za Olympique de Marseille, ntabwo ishobora kuza ngo ihagarare. Mba ari bukeye, Marseille yabaye muri bukeye. Ntabwo ishobora kuza ngo ihagarare na Paris Saint-Germain. Uzabe ikintu Nihindura gihari. ikibazo cya nihindura administration, mbese ijye muri mode igezweho. Tubone ko ibintu byubakitse mu bundi buryo Uburyo bushyashya. bugezweho.